Maze mubwira abo muhuye murongoye, muti wacu zirakamwa, iwacu zirakamwa, zigira urwuri ntizigisha, iwacu zirakamwa, zikarukuka zibumbye, iwacu zirakamwa, iniki zamvuruganye rwose, iwacu zirakamwa, zireke zirese mbone nkame, iwacu zirakamwa, bagira ngo u Rwanda si rugari, iwacu zirakamwa, iwacu zirakamwa, yego, inkongoro n'ibyatsi bikabogaboga, yego mama we, abakobwa b'iwacu bakayatereka, ibisabo n'ibicuba bikaza, ayiwe, maze ubwo nyine bagacunda bagacunda. Uzaze tuzamuha amata meza, Iwacu zirakamwa, yewe ikivuguto cy'iwacu, iwacu zirakamwa, yewe ishyushyu n'ikimuri, n'ibindi byiza byinshi. Mubyeyi data nyakugira Imana, mwongeye kwirirwa, ni amahoro y'Imana. Iyo yari indirimbo rero y'inka, ariko tugiye kubabwira amahamba y'inka. Muriye n'umutahira hano mu rwuri, ndagira ngo mbanze ngo suhuze. Wiriwe neza, ni amahoro y'Imana. Uraho neza. Kagira Imana rero. Nawe kagira. Hari izo naje ndongoye rero, mubyeyi data. Ariko kandi hari n'izo zaje twabakwereye, zisanze. Murazizi, ni inka nziza. Ndetse bambwiye mu zo twabakwereye ko sinimaze kwibaruka ebyiri. Mwayimereye amashyi mukagira Imana mwe, tukababwira amahamba yazo. Baguha amashyi yo kagira Imana. Kagira Imana rero, mureke dutangire ku mahamba yazo, tubabwire n'amazina yazo. Yenda inagira iwacu mu ngeyo, zirimo mukanyavumba, ruca inyanyiko, yabyaye indende mu bahizi, yaze kuririmbirwa n'abashumba b'abanyamwaga wangeriwe, ngo irashaka abatahira b'iwacu kumukuye na mwuzuzu, inyana zinyesha zitebeje imigongo, zigaheraheza ku bigembeye, yaruti ruziga umugabo rwazunga ya runihura, yitwaza ruzindaza n'abitazayibaye ku rukara, bitwara yibangukiwe daburi mu ijuri ya rukunga. Nkumbuye inyagaruzi niya mageragere, yogeye inka amagaza amazi akazayigera mu nda ye. Yewe inka we, Isha! urihe mamaga nkakurora ye? Zirimo rwanamiza ku rugamba, yuhira amacumu, y'ingerirwa migogo ya nyirimbaga, impeta mu bazira guhunga, ihatse izohoge na mpurira n'amacumu, imbuye ntigira impuhwe mu mihigo, impeta cyubahiro yaremye singiza i Rwanda, ikazihomarirwagiriza n'ibihirwe n'inkindi, ikabimburirwa abahizi, nkubito ya rukemaganizi mu gusumba inka zirubona wangeriwe, naje ndongoye gitare na musengwa, abakobwa bayibonye bifuza Iyo kurongorwa. ndayikunda cyane. Yeee, ndababwira ati: "Bakobwa, ntimwikoshe, kirazira, nimusenga Imana nk'iyo umukobwa yasenze, kandi ntimwihebe namwe, amarembo azagobora." Ye kana karagiye rweru na rugaju, enda nundu badube ntiwandushije kuziragira ye. Ndagiye inyambazi wacu z'amabere maremare, amwe atunga abashumba ku ishyamba ye, zirimo inyange ya ruburamanywa, burya yimira ku ngenzuzi, iyi ziriya amahembe shenge bayita rusimbwa, shinga icumu we niyo mu bambarangwe, kidederi niyo mu beza ruhimbi, kigaza burya mami ba mu ngeri, mami nka we kamwe n'abana igicuku cyarimba. Oya, ngwino twigendagendere, enda ngwino twigiriye abakobwa bakubita imitozo, ba nyina bagakubita agatwenge. Enda twigira iyo bakama inka, donyi donyi, ibanze gukamwa, donyi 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 donyi. Yemwe ngo yanga konswa, nyugu nyugu nyugu. Yemwe ngo irashaka gukamwa, vurugu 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 vurugu. Yewe nanjye nurushunda shururu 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 shururu, maze nkihera abana amata ati goto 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 goto. Iyo ni inka y'urukundo, murakaziho. Ejo bundi abakobwa b'iwanyu barazibonye, bifuza kurongorwa. Ego. Ye, narababwiye ati nimwihebe namwe abatarabona umugabo, irembo rizagobora. Ye, tureba indende mugendashyamba, iratera ibitambwe abateze ibitambaro bagatahira ibiganiro, iraganda umugera abana nkayiganduza inkuyo. Mama, inka nziza ni iy'urukundo, abatazigira bazisi. Ye mama, inka we makabarasi rwema yasemaye, imwe yambujije guhinga nibasira guhanga ye. Zirimo rwirahirikanika inkuba, impunzi zihungira impambara ya migogo ya nyirimbaga, impeta yo mu bazira guhunga. Iyo niyo yambujije kuragira, iyo niyo ikamirwa abashumba abagore batsiganiye kuragira. Yewe, iyo niyo yanze gukamirwa n'abaforomo ngo inkongoro zo kwa muganga zirahavoma ye. Nkundiraga ngawe mwiremereza n'abari ku ruhimbi, ngabo yanze abatutira batongana ngo ntibaturana, ngabo yanze urugo ruvuga umugome ngo mu gitondo rwavuga umuhoro. Ngabo ye, ngabo ye, ndayikunda. Ikazagomba abagabo ye. Aya ari amahamba y'inka. Mwa ababyeyi mwe, mureke tubabwire n'amazina yazo. Nimubona twishongora nimugire ngo turiho turigana Yego, isi, mukagira kuko ni Imana. gahunda Imana yayihereye. Ngayo nguko. Ngabahamagaza rutabarana, ijoro ribyaye imesa rubanda rwa mirindi ya rwesa, ikaba Imana y'iminyago ya nyina, igahora yizihe n'ikirere, ikirengaho kirere, ikaba muzabyiruka y'ubwiza umwami nizabwira rubanda, irataramya avunyisha usanga yivuga amazina nayo. Aturuse urugamba nk'urw'ibihogo n'urw'inyamibwa za nyiringo, ati zakabaye isenga zirimo iya kayidane mu rya ruje biramundimbanire. Umugabo ngo ahengere igicuku kigeze, yitwikirira arataha, ngo agere mu ntanzi z'urugo arakebaguzwa, arakebaguzwa, ati umugore wanyagiriyeho umugore ko ari mu mpeshyi, ati yafite asubira niyanywera bukina. Iyo niyo yambuje guhinga ntibasira guhanga, ndayicukije rwana ikirangwa na rwangotanyima batuma rwana ishyaka nta rugamba na rwana ishyaka. Ngayo nguko. Ngaho ugimbuka ujya imbere. Mubyeyi rero, ati abato gutwenga, imitima yacu igahora ihumeka itsigane kubera urukundo muhora mudutoza. Iyi ni inkoyo y'inka zanyu, kagira Imana, ziba izanjye ziri mu rwuri, zikaba izanyu zigeze imbere y'imyugariro. Ibi ni ibiganza byakira ibyiza gusa gusa. Mubyeyi data rero, namenyereye Mwakoze iyi ni inzoga kuduha y'abashumba. nziza. Rero mubyeyi, namenyereye umuhondo, ariko n'aka ngaka n'aka urashyira mu ngaka gifu. ndashyira imbere y'imbavu. Ngayo nguko, murakagira Imana. Tubwire rero amazina y'iziwanyu. Zirimo rwiheka. Ingaruka ndajya kwa data nishongora. Mu kivugo cyanjye, banza utubwire amazina y'iziwanyu. Zirimo rwererekana impunzi zihungira impambara rwa mirindi ya semabuka, imfizi y'impeta z'imurambi, iragiza inkiko imbuga zimutetera, iragira ishongore zimutayitaga mu ngoro y'intwari, n'inka nziza zaba badukoreye. Uyu ni umubyeyi barakazigira. data. Kagira Imana. Kandi mubyeyi, turanazihorana. muzihorane. Ongera ubivuge. Mubyeyi, Kagira Imana. nkorera ku nkoni subire mu rwuri. Urabizi neza yuko ziba izawe ziri imbere y'imyugariro, zikaba izanjye ziri inyuma Ziri mu y'imyugariro. rwuri, kagira Imana. Urakazihorane kandi urakagira ibyo utanga izo utanga n'izo usagura. Urakanezerwa. Ngayo nguko. Rero mu nkundire ngende mu kivugo cyanjye. Iyo njya ku mubyeyi data kumusuhuza, njye ngenda mu kivugo cyanjye cy'ubuhizi ngo nicogere mu nkuba ndi mutarama igitondo gitanga. Goma. Ndagati mukarazi mukazabyo ni muganzwa muri intore. Ndica rugiragira, ndica rugira manzi, ishyaka barandiriye. Guma, guma. Ndisamba nibagwe. Iya rugema ndongozi sekuruza nisangano, ndi rubuga rumena ingabo, ndi rukagwa nambara rwa ntabwoba, umugabo w'umugore wanjye, ndi umukodata buko. Ngayo nguko, murakagira Ngaho. Imana. Nawe urakazihorane. Mubyeyi data rero, nkorera muri uru ruhanga, unkunde urumera umugisha, nanjye nunga amashyo n'amagana. Erega nawe bitabera, ngayo nguko nanjye byambera gutunga amashyo n'amagana. Vuga ati mugire muti urakabihorane, muhungu wacu kagira Imana. Mubyeyi, Ngayo nguko. nanjye reka ngimbuke njye imbere. Naje mvuga amazina y'inka, ntabwo ari ngombwa yuko nakwivuga kuko ibyivugo by'iwacu turabizi. Ariko reka mbashyize uyu, ntabwo nabigisha icyo muyikoresha kuko muri bakuru kuturuta, ahubwo baratubwiye ngo izo baduhaye ziragakamwa kandi zirakabura uburwayi. Murakabaho. Nta Murazikazigira. n'izo zigeze zigira. Zizira uburwayi. Ntabwo zigeze zigira uburenge. Urakoze, Ni mama. inka nziza kandi murakagira Imana. Rero reka rero twishongore mu karimbo dutaha. Avumera inka yewe Rwema we. Abumera inka yewe Rwema we, ku gasoro na Mutende yewe Rwema we. Abumera inka yewe. Rwema we, Minyazara haraye yewe Rwema we. Abumera inka yewe. Rwema Rwema we, we. Zirakubita ibizuru yewe Rwema we. Abumera inka yewe. Rwema Rwema we, we. Azikubita ibizunzo yewe Rwema we. Abumera inka yewe. Rwema we. Binaniye urukundo yewe Rwema we. Abumera inka yewe. Rwema Rwema we, we. Kunyurwa nayo yewe Rwema we. Abumera inka yewe. Rwema we. Murakoze, murakarama, turagahurira i Yerusalemu twese. Ngayo nguko. Nawe murakazi kamerwa kandi murinda. Mubamera amashyi, mubamera.